rero nibwo bwonko bwawe bukora ukaba butekereza reka twumve ibyo mwuka bwira iki amatorero sifa wate haleluya kumfashijwe napfuye akorere mwi kofi yawe akorere mu birenge we akorere mu maboko akorere mu mutwe akorere mu maso akorere mu kanwa bituma umuvuga neza bituma umuhimbaza humva humva Yesu we humva mwami wabami humva mafuta yawe wate haleluya bitibyanye pi totatefa Sila pela zebo nesadi. Kiriwe. Nawe na mahirwe wagiriye kuronka Kristu na mahirwe ageretse kuyandi. Na mahirwe aruta. Hovanisi Family TV. Narayibonye nje ndishima nezezwa ko ni mahanga uza gukenera za gusura atari ngombwa ngo atege indege ndavuga ko woroheje urugendo. Shimi Imana itumye tugera hano. Hari hashize igihe kinini tutahaza. Ariko Imana ishimwe ko byemeye ndinginga abantu barimo basohoka ufata abana ntago ndi bubatindire kintu nge nkunda ni ibintu bitatu nkunda umuntu wumva yarangiza yamara kumva agafata yarangiza gatatu agafashwa iyo tujuje ibi bintu rero ufite ikibazo mu bwonko usibye Imana yagukorera kera abajya gukoresha imodoka babyita ntorotsiye haba hapfuyemo icyuma rero niba ubwonko bwawe bukora ukaba butekereza reka twumve ibyo mwuka bwira iki amatorero sifa kwa Yesu haleluya nitwa Ndayambaje Afrodisi ndi umugabo ndubatse ndi umukristo nsengera mu itorero rya DPR ndashimira Imana rero ko tugeze hano wikwifata kuitama kundi iyo tugeza aha ntago araho gupfira kabone nubwo waba ugiye gupfa imbaraga zigukiza ziboneka mu masengesho kandi nkubwire ko nta muntu numwe nabonye wasenze Imana ayisengera mu kuri no mu mwuka ngo ateshwe agaciro nkuko abadayimoni babitekereza no ntibishoboka kabone nubwo bamurwanye imurwanirira ibiri hafi Yesaya 50 ageze kuri 7 yaravuze ngo nubwo ibirimo bindwanya bihari kandi ndagira ngo nkubwire ngo ubundi kugire ngo ube umuntu uzakorera Imana unyura mu bikomeye ibyo bikomeye nibyo bivamo ibintu bikwigishamo kugira ngo nawe aho hakomeye hari uwavuze ngo niho hava amakoma ubwo nyuma y'amakoma hava amamera nyuma y'amamera ugashigisha ikintu bita iki ubushera kuko twe ntago tunywa ibigaki cyeki utari wakebwa nkatwe twakebwe rero Paulo niko yavuze gatatu yandikira abaroma aravuga ngo hari ikintu abayuda barusha abandi hari ikintu abarokore barusha abandi hari ikintu abantu bavuganye n'Imana barusha abandi hari ikintu abavuga ubutumwa bukuri barusha abandi icyambe babarusha muri byose icya kabiri kuko babitse byavuzwe n'Imana aravuga ngo mbese gukebwa kumaze iki kane aravuga ngo ntago gukiranirwa kwa benshi nubwo bamwe badakiranuka bakiranirwa aravuga ngo ntago kwakuraho gukiranuka kw'Imana ngo ahubwe Imana haleluya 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 ngo ahubwe Imana iboneke ko ari inyanga mugaye kira mugenzo ngo Imana va muri shimi uve muri mate uve muri biyoroji uve muri fiziki ufite kontorori z'Imana zikorera tera haleluya za muri biganza byawe utere haleluya ntago nitaye ku nteko y'abadayimoni yateranye mu kiryango cy'iwanyu na bene wanyu nitaye ku ijambo Imana ivuga rigira imbaraga rigira ububasha rigira ubutwari rigira ubushobozi rigukura hasi
rika kwicazanya riri komangoma sitakote sharia sena order no passed. Haleluya. Gira mugenzi wawe ngo ntibishoboka ko gukiranirwa kwa benshi n'abatizera bishobora gukura gukiranuka kwima ngo ahubwe Imana iboneke ko ari inyanga bukaye n'Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo n'Imana ivuga bikaba yategeka bikakomera n'Imana ifata ibitariho ishyiraho n'Imana ifata ibitavu ibidafite ishusho ikabiha. Wate aleluya we solabi pate kosa n'Imana kota iyi si tuyiriho ariko tuzayivaho twigire iwacu njewe iyi si ndimo nyikoreraho kuko nyihagazeho ariko gahunda ntabwo nyifashe kuyikoreraho turi kuyikoreraho ariko njewe ntabwo imfasheho ahubwo mfashe kuri Yesu umwami w'abami uzanzamura kanjyana ibwami. Wao urashaka kwikomeza ku umva magambo akayakomeza magambo ya Yesu akayakomeza 7:24 Matayo ngo arabere kukuntasa hari ukuntu umuntu wumvisha ijambo ry'Imana sa kamaze tusome Bibiliya kuko ndumva umugisha nkucyuye ndanatashye. Bwana Yesu asifiwe. Munumvishe ijambo ry'Imana ntaba kimeze nk'uko yari ameze akiri umupagani. Ndeba hano ndabona muba muri kureba hasa ubundi habari zanyu kwinebe wicayeho si wanyu mu miryango rimwe na rimwe zavunitse kwintebe ya Yesu niyo bayifunye bifunika dore rimwe na rimwe ikintu gituma abantu batumva Imana hari ibintu rimwe na rimwe baba bicariye ariko iyo wicaye ku ijambo rya nyiri ijambo ntuvunwa n'abantu ntuvunwa n'amagambo yabo ntuvunwa no kugusebya kuko kuvugira abaraho muri indi 2:20 yaravuze ngo mu ijoro imbere y'Imana mfite umuntu nubwo abantu badahari ariko dufite umuntu ubaruta bose n'umukuru w'abatanje kandi yitwa Rukundo mpamya neza ku izina ryanjye riri ku mutima we ubwamvukira nta mwanzi nta murozi nta mudayimoni nta mupfumu nta murungi mushkwezi yitwa ngumugabo ngo ntagwa gukunda ngo bene banyu barakwanze dufite udukunda dufite umukunzi utwitaho watubwiye ngo agiye kudutegurira aho tuzaba mu munezero ajya dushyira no mu munezero. Wate haleluya. Sera. Mwe.
hasi. Niba ugituye mu gisekuruza cyo mu miryango y'iwanyu, muri karandezi iwanyu, ndagukurayo, ndagucomeka mu mana we, ndagucomeka mu mbaraga isidafata. Imbaraga zikomeye zo mu bumana zimura imisozi itabimenye, zikayubikana n'uburakari. Kandi ndagukuza iwanyu wa bene wanyu, ndagukuza muri kategori abadayimoni bagukatishijemo, ndagutereka mu mavuta y'umwuka we wate. Haleluya sha. Uriya mugama ari kureba iki? Mumbwira njebe hano, njebe hano. Hari ikintu bita ivugururwa, wavuguruwe mu buryo bw'umwuka. Tureke kuvuga Imana cyangwa tuyivuge? Ubu nera kagakora sise ngo ngukunde nguzamuke. Mureke mvuge Imana, mureke mvuge Imana. Imana iratabare, yatugize abakozi. Mureke mvuge Imana, Imana ikiza abayo, yakijije ababyeyi, igikiza nyabingi, igikiza ibitega, igikiza amahembe. Iyo tuvuga turayizi. Dusome ubutumwa bwiza, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. All shame this and the karma edove we went all for some. Uko bwanditswe na Luka ibice bya 19 n'umurongo wa mbere, twumve inkuru y'umwami Yesu y'imirimo yakoze. Niturangiza dusenge. Ruko ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Yesu, ko bwanditswe na Luka. Ubutumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Luka. Turasoma ibice 19, dusome n'umurongo waho wa mbere. Reka dusome. Bibiliya iravuze ngo ibya Zakayo. Iyo Bibiliya ivuze ngo ibya Zakayo biba byarabayeho. Iyo ivuze ngo ibya Zakayo ni ibintu biba byaramubayeho, byabayeho. N'umuntu wabayeho, hari n'ibyamubayeho. Yarariho,
hari ibintu byamubayeho ibya Zakayo Bibiliya iravuze ngo nu Yesu ageri Yeriko Yesu ageri Yeriko arahanyura nuko hariho umuntu witwaga Zakayo yari umukoresha w'ikoro mukuru kandi yari umutunzi ashaka kureba Yesu ngo amenye ukwasa byensire biravuze ngo ntago yaramuse yashatse kumenya uko agira gute ukwasa ariko nje ntago nshaka kureba ukwasa nje naramubonye naramumenye naramuronse ashaka kureba uko agira gute ukwasa ariko ntiyabibasha kuko abantu bari benshi kandi ari mugufi baba we umva ikibazo bivuze ngo iyo abajyamo hagati yari kuburiramo yari mugufi n'abantu bari benshi arirukanka ajya imbere yurira umuvumu ngo amurebe kuko yari agiye kunyuraho yagira ngo atamucika Yesu ahageze arararama aramubwira ati Zakayo aho wajya hose Yesu abakureba Zakayo ururuka ururuka ryari kuko uyu munsi nkwiriye kurara tatawe bana ya Abraham maze Zakayo yururuka vuba anezerewe akomana abantu bose babibonye barabyivovotera bati dorere agiye gucumbika ku munyabyaha bari bazi kwa kiri muri bya bindi ariko ntago bari bazi ko Yesu aje kumuhindurira amateka maze Zakayo arahaguruka abwira umwami Yesu ati dore databuja umugabane wa kabiri w'ibintu byanjye ndawuha abakene kandi umuntu wese nambuye ndabimuriha kane ariko ibaza umuntu wari umukire yarangiza akanambura yari n'umwambuzi kandi ari umukire nari nzi ko abantu b'abakire batajya bambura baba barageze ariko ngo yari umwambuzi byensire ngo nibyo atunze ngo arabihe iki abakene bivuze ngo ntago yagiraga neza nta buntu yagiraga yari umuntu wibereye aho nyine w'umunyabyaha ariko mana we umva inkuru Yesu aramubwira ati uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu kuko nawe ari umwana wa Aburahamu kandi umwana w'umuntu yazanwe no gushaka no gukiza icyari cyarazimye mbabwire ko Yesu ntabwo ajya yita ku magambo y'abantu ubundi yita ku kimuzanye Zakayo agiriwe amahirwe aya ni amahirwe yagiriwe nawe ni amahirwe wagiriye kuronka Kristo ni amahirwe ageretse kuyandi ni amahirwe aruta andi mahirwe yose kuba Kristo yarakubengutse yarangiza akagutoranya mu bandi bantu akakugira uwo kwizerwa yarangiza akakugabiza uyu murimo aya ni amahirwe Zakayo ni amahirwe yari afite ariko agira amahirwe Yesu agira gute arahanyu huzaniye ijambo ririmo insanganyamatsiko ivuga ngo uyu munsi today nonaha uyu munsi isa uyu munsi nonaha Yesu ageri wawe agukiza ibintu byari bimaze iminsi bikwivovote ijambo rifite insanganyamatsiko ivuga ngo Yesu anyuri wawe cyangwa sageri wawe agukiza ibintu
agukize ibintu byari bimaze iminsi bigira gute bikwivovotera anyuri wawe cyangwa sahagere agukize ibintu byari bimaze iminsi bigira gute bikwivovotera none ko bamwivovoteye kandi babonye Yesu ahanyuze atari yahanyura bamuvugaga ibiki Konde baba kwivovotera ufite agakiza iya butagafite biba bimeze gute konde bumeze nk'umwaye kandi byitwa ngo ufite Yesu iya butamufite ubu biba bimeze gute bwira mugenzi ngo naba nubu uko biri rutambere naba nubu Zakayo agira amahirwe Yesu abyiyumvamo ko agomba kunywa ajya abyiyumvamo ko agomba kuza kanyura iwawe kandi yagiye kuhanyura biramenyekana iyo agiye kuhanyura nawe ugira gute urabyumva iyo agiye kuhanyura urabyumva uziko niyo uryamye iyo Yesu agiye kunyura iwawe ubyumva Zakayo arabimenya aravuga ati noneho nanjye reka ngire ikintu nkora aravuga ngo reka nurire igiti kiki cy'umuvumo niyo atacyurira mbabwire ko Yesu ata ntago Zakayo ari we washakaga Yesu ahubwo Yesu ni we washakaga Zakayo hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo nguko uko yashaka nguko uko yashaka numunyembabazi nyinshi cyane nguko uko Yesu ntahwema gukiza abantu Nitugasubire mu ngeso mbi ko tuzabane nawe mu ijuru haraduhamagara ririmba tela so pesima haraduhamagara ko tuzaba ne nawe nk'ijuru hara ngo arangije aramubwira ati Zakayo ururuka ariko ngo mbere yuko yurira ngo yabonye abantu ari benshi arangije abanyuramo kugira ngo wemererwe guhura na Yesu biragusaba kuva mu bantu biragusaba kwihuta ukava mu bantu biragusaba kwihuta ukava mu magambo biragusaba kwihuta ukava mu mati ko kugira ngo uhure na Yesu mwate haleluya kuryamye mu shuka ya sila pity fight ngo kuko yari mugufi yatabashaga kureba Yesu aravuga ati nange reka nihute mve mu bantu nurire igiti cy'umufumo Yesu aramubwira ati nakubonye bwira mugenzi ngo ahuburi Yesu abakureba ibyo ukora byose abakureba yakubonye yarakubonye umva ibyo ukora byose abagira gute abakureba aravuga ngo ururuka vuba ngo Zakayo yururuka vuba aramubwira ngo nta kiri kinzanye uyu munsi ndarara iwawe ngo abantu babibonye bitewe n'uko bari bamuzi bitewe n'uko yari umwambuzi yari umukwenda hari nabo yakoresheje ntiyabishyura ntiyabahemba uruga turiya muntu w'umwambuzi none umwami agiye kurari we Yesu ageri wawe agukize ibintu bimaze iminsi bigira gute bikwivovotera
iyahageze ibyo bakuregaga iyo wemeye guca bugufi iyahageze ibyo bakuregaga asiga biku yeho rimwe na rimwe bagatekereza ko kiri wa wundi ariko nyamara amateka yaraya hinduye hari abantu batekereza ko tukimeze nk'abandi ariko Yesu yatwiciye umwako aduhindurira amateka iyo wahuye nawe amateka agira gute iyo uhuye nawe agukuraho igisebo akagusiga ubwiza bwe mwate haleluya repisi kando bari azalaba Yesu ashimwe kandi iyo wamaze kumwakira iyo umufite birame nyekana umva ijambo rya mbere yaravuze ngo nibyo ntunze noneho kuba mbonye umucunguzi kuba mbonye umukiza ubinkuraho ibyaha byose ibyo ntunze ndahita mbihereza ikintu kitwa iki abakene akiri mfashanyo ntago nigeraga mfasha kubera ibyaha ibyo nakwambuye ndabikurishe kane bizensire biravuze ngo yashyizeho n'indishyi zaka babaro uziko byabaye ku mugaragu w'Imana Yobu uziko Imana yageze ahica abanzi biki ba Elifazi na ba Birudadi n'uriya mushuheni uriya ntuza hari Birudadi na Elifazi w'umutemani bariya bose yaravuze ati njyewe Uwiteka yarababwiye ati kugira ngo namwe mubabarirwe nuko mubanza kujyana ibyiru mukabishyira umugaragu wanjye mwaramushebeje birambabaza none kugira ngo namwe mugirirwe umugisha n'imbabazi nuko mugomba kwica ibyiru mukabijyana mukabiha umugaragu wanjye mwavuze nabi kankubwire iyo ubanye neza n'Imana hazamo n'indishyi z'akababaro njyewe kumpemukira nta kintu bimbwiye njyewe iyo umpemukiwe uhemukiye Imana yo mu ijuru ntibabanga babampora kuko niko bigeze bagira abahanuzi ba mbere ariko muzihangana ingororano zanyu nyinshi zizaba nyinshi buriya iyo barimo bansebya njyewe mba ndimo ngira amavuta iyo barimo bamvuga nabi Imana iba irimo ivugaho neza kandi ikuvugaho neza bakuvugaho nabi ntacyo bitwaye ega imvugo y'Imana ineza y'imvugo y'Imana ku buzima bwawe yigaranzura ya mvugo mbi y'abantu kubwo umutima w'imbabazi Imana ifite hari ibintu tugiye kwigaranzura wate haleluya ariko urabona ukuntu bareba urabona ukuntu mureba si Dawidi bas eno opasi fo pas bari vovota baravuga ngo dorere agiye gucumbika ku munyabyaha ntabwo bari bazi iyo Yesu ahageze ntabwo bajya bamenya ijambo Yesu avugana natwe iyo ahageze baba bazi yuko bikiri muri bya bindi ariko iyo akugezeho ntabwo bari bazi ijambo avuganye nawe rwihishwa uyu munsi agakiza ntabwo bari bazi ko agakiza gatashywe yaramubwiye ngo uyu munsi nona ndakwifuriza ko niba utagiraga agakiza gataha iwawe ku mugabo wawe
kubana bawe mu miryango yawe muri bene wanyu abakwanze agakiza katahi wawe nabo kabagereho bamenye ko wahuye na Yesu wate haleluya we yai tela pite so sana ntago kugire ngo Zakayo Yesu amurebe byamusabye kunyeganyeza umuvumo oya yaramubwiye ngumva ukirimo wurira njewe nakubonye ururuka nje kugushaka ndagukeneye ndakurema mundi muntu ndakurema mu mundi Musa undi mutima mu Musa ndaguhindurira mate umutima wari ufite se uri buki re uraba umuntu mu tera haleluya iyo Yesu yakugezemo muri mbyara rimbye ngo nguko ko yanyinji yemo iyo yakwinjiye urabyina bigaku iyo yakwinjiyemo uramba rukabe iyo yakwinjiyemo ibizima abakuru abasarafi umwana n'umwuka wera icyama ngo Imana iteranye ikiganiro elabi sofesala ntago nzi ibintu bimaze iminsi bikurwanya ari impamvu Imana ituzana hano ni ukugira ngo ituhe amakuru aturokora reka nongere impamvu Imana ibazana ni ukugira ngo abahe amakuru agira gute abarokora hari abantu bibitse amakuru muri mbyo wa 81 yaravuze ngo nkunda kumva amakuru y'umurwa uri kure cyane abantu bajya bagenda bakajya kuduteranya n'abandi ariko nta muntu wagenda ngo aduteranye n'Imana wate haleluya we nta uzanteranya n'Imana iyi Imana mutagize icyo mupfa iyo mudafite icyo mupfa ikuburanira imbere y'abanzi bawe yigira mu rubanza ikaruhagararamo pelasive bra Imani hakase mu kibazo cyabo yigira mu rubanza ikaruhagararamo
cyokora ikiba ikibatize irareka bakabanza bakavuga bamara gucoka ikakuzanira ijwi rituje ikakubwira ngo mwana wanjye ibyari biri kuguseka no kukwisekera ntago bigihari imigambi yabyo yahindutse ubusa watera haleluya we pela sive pros imana ishimwe ni wowe Yesaya yavuze ngo imigambi yawe ntago izahama inkota zirahari n'amacumu arahari n'inama zirahari ariko bibiliya Dawudi yaravuze ngo nta nama nta n'imigambi byabasha kurwanya umugambi w'imana dorere agiye gucumbika ku munyabyaha umva ukuntu ababwiye arababwiye ngo umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyarazimi wari umaze iminsi umeze nk'uzimiye ariko Yesu araje ngo agukuraho wasimiriye agukize kira mugenzi ngo Yesu ashejwe gukiza tena haleluya ntabwo nzi ibintu bimaze iminsi bikwivovotera ariko bihure na Yesu tugiye gusenga Imana Mana yirukanye umudayimoni w'inkuru mbi hano Mana yirukanye umudayimoni w'inkuru mbi terapia da kwebwe ntago tugifite ubwo twageze kuri iteri batabyemera n'abadayimoni badufasheho ijambo ariko aho bageze bafata amagambo niho Imana igeze iduha ijambo niyo mpamvu nashobora guteshuka ku ijambo Imana yambwiye abantu bavuga amagambo ariko Imana ikavuga ijambo kandi ikivuga ntiri hera irarinda ibihe n'ibihe yabwiye Yeremiya ngo nakumenye ntarakureba mwezi utari wavuga ushyireho kuba umuhanuzi wanurira amahanga hari ikintu Imana yadushyiriyeho hari ikintu Imana yaduhamagariye nituba neza mu muhamagaro Imana izatugirira neza kora neza ibyo wahamaga hiwe ririmba neza iyo Yesu yakugezemo ntusambane yaravuze ati ibyaha nakoze byose ndemera n'ibyo nambuye abantu bibasubize iyo wakiriye Yesu hari ibintu urekura urekura ibitagira umumaro ukakira ibifite iki umumaro erabi Imana igiye kugwa kudufaranga wamo ikatsenge nta Imana igukize ibimaze iminsi bigira gute hari n'abantu badashaka ko Yesu yagera iwabo ariko aravuze ngo uyu munsi agakiza gatashe muri iyo zu agakiza gatahe iwawe abapagani babimenye agakiza gatahe ku bana bawe abarozi babimenye agakiza gatahe kuri perime yawe abanzi bawe babimenye agakiza gatahe mu nzu kodesha ima iyo agakiza gahari utangarizwa amakuru avuga ngo uzabona inzu yawe muri Kristo twamenyeyemo amakuru konegisi iri hano ntiyacika umushumba ngo gupanguka k'umuntu niwe ubigiramo uruhare nutipangura ntabwo uzapanguka Imana izajya ikomeza humura mwana wanjye ibyo uvuga byose ndabyumva kandi mbere yo kubimbwira mba namaze kandi nuterwa ubwoba nibyo byose bakuvuga kuko Uwiteka ari Imana yawe manuwe no kugutabara eriti pandaza labia ndimo numva ijwi rimbwira ngo igarama ry'ibiryo ryari ryarabuze ku bantu Imana irambwiye ngo kandi icyorezo cy'inzara cyari giteye mu bantu Uwiteka aragihagaritse ripida bari ado pasifa cela tite kanoma Uwiteka aragihagaritse wate haleluya tugase twekomwigize nk'hindu
site buys. Uwiteka afite site. Abakiranutse bajya gufatira ibiryo. Ngwi Samarinza yarateye. Havamo umuntu utazi Imana. Aravuga ngo naho Imana yakigura amadirishya ibizashoboka. Baryaga amahurunguru bakarya n'abana. Ariko uwo wabivuze nta kintu yigeze abona. Jewe wundi agakiza katashi wawe. Iby'imiceri ntibiba bikureba. Nibwo bwa mbere namenye amakuru. Niho hantu kwa Zakayo. Niho Yesu yariye bwa mbere. Iyahageze, vuga ngo iyahageze. Iyo yemeye kuza iwawe ngo musange. Ntabwo ushobora kwarura dodo ngo asigare dodo gusa. Dodo zikazihinduyemo n'umuceri. Umuceri akawuhinduramo ifi. Iyo yageze iwawe amateka agira gute? Uko agakiza katugezemo amateka agahi. Sejo bundi naragira inkasi. Ubu wanzana ibintu by'imisoko ukirwa unyimisha. Nagutwara mu muziki w'Imana nkakoherereza Uwiteka. Nagutwara mu muziki nkakoherereza Imana. Imana itakumpondeye. Namenya ko ntayisenga. Ntabwo nagutwara n'amaboko njyewe. Nakujyanisha ikirenge. Ntimundebere. Pawulo yaravuze ngo tubasha gufata mpiri ibitekerezwa mu mitima y'abantu. Impamvu bikugendaho kakari ku mutima ni uko Yesu atinjiye muri wowe. Njye Yesu andimo nkirwa ngo uhangayike ngo uransebya ngo uramvuga ngo urampanga gute se? Bose byaba binyuze mu zihe nzira? Keka ntarabatijwe mu mbaraga z'umwuka wera. Yo! Jewe nitwa ndayambaje. Sina niryo mu. Ngomba kuyambaza kugeza igi. Umwanzi wanjye acokeye. Ihangane none ejo buzacya. Kamusenge Imana iguterura ahantu uri umugisha uzahava Imana iguhaye umugisha. Ntimuzanemere. Nibe Yesu yaratashye iwanyu bataremeraga ko agakiza kazi iwanyu. Ariko ndebera nk'umu muryango wa Gatacya Gasiyani na Mukandi Mesipiransi. Imana ikandeba ndi njyenyine igahita impuza n'umushumba nowe. Gatacya yapfuye atazi shikikana nango zaya. Rekata. Mukadiri mawe siperansi ya papa mama wanje. Yari yaraseze nje. Ariko Imana imbonano. Hano kwa Samweli irambwira iti nubwo uri mu bushumba bw'ihene. Ninka wangu nzagukuramo. Yadukuruje ineza ye aratwiyegereza. Abona ndi kwahira. Yumva ko akwiye kunyura mu gishanga. Yumva ko akwiye kunyura mu gishanga. Arampamagara. Arambwira ati ndayambaje we va mu byurimo ugende ujye gusenga ahantu mu itorero rya ADEPR. Nzaguha ijambo, nzaguha umwuka wera. Ntiyarebye aho naragiraga inka, nta n'umwe yakuyeyo. Ariko ngira ijwi riransanga, nubwo uri mu bushumba, ngwino ndagukurayo, jya mu nzu yanjye. Nzogeza izina ryawe, nzaguha umugisha uzawugusabira. Va mu bushumba bw'inka, nzakugira umushumba uzashumba intama. Ntabwo uzongera kuragira inka, uzajya umvugira mu mahanga, mu Rwanda, Amerika, Canada, Oseyaniya, ibihugu byose. Nzakugira ukomeye. Nzagukuraho igisuzugu riro. Nzagukuriza imbere yaho wasuzugu riwe. Nzaguha ijambo rya njye
uzagupinga nzamususugu za ariko utazagupinga nzamwubahi sha tera haleluya we ya zela bidi order pass ya hajeze ya gachiza katashi wao tusenge noneho Yesu ntahatahe gusa ahubwa hare atwe ahabe ahagira ubuture ahabe agendane n'abana bawe ku ishuri agendane n'umudamu wawe asohotse agendane nawe mwivuga butumwa agarukane nawe kuko ageze wawe akava nta byagenda ahubwa hare ahashiri kicaro yicare hafi ya mezi areba ibiryo utereka iyo yicaye hafi ya mezi areba amakaroni utegura nta muceri uhari iyo yicaye hafi ya mezi areba ukuntu wirwa utereka ibijumba ariko yari hafi aho ngaho hari abantu ngo baba bashaka ko akorera mu rusengero gusa oya agere umutware umwe w'umusirikare utwara abasirikare yaravuze ngo umugaragu wanjye ararwaye aravuga Yesu ngo naje mukize umugaragu aravuga ati si ngombwa ko winjira mu rugo oya ntabwo ari ngo umva ni na ngombwa ko Yesu agera mu rugo akareba ibitameze neza akabihindura ntakorera aha gusa ahubwo no mu rugo hakorere akorere ku mugabo wawe ahinduke akorere mu miryango imiryango iguhindukirire bimenyekane ko wasenze Imana akorere mu ikofi yawe ahindure ikofi yawe sha yaye wate haleluya kumfashijwe napfuye akorere mu ikofi yawe akorere mu birenge we akorere mu maboko akorere mu mutwe akorere mu maso akorere mu kanwa bituma umuvuga neza bituma umuhimbaza yeah. Humva humva Yesu we humva mwami w'abami humva amavuta yawe wate haleluya bita ibyanyu pi totatefa sila pela zepo nesadi iwi ni ode toze nango saa biravuze ngo ibyazaga bidasenge Imana ibisubize izana ibintu bisenge izana umugabo usenge we izana umusore usenge we ikuzanira fiance usenge we ikuzanira umuceri usenge we ikuzanira ibirayi bisenge we iyo agakiza katashi wawe ntabwo ibintu biza ari umuvumo biza ari umugi kuko akunze gukiranuka ukanga ubugo me Imana bari kigukiriza wate haleluya tugasenga tusenge zima zebode shize zelomando pekosidai hari umushinga umwaza umushinga w'ubukozi bw'ibura mwaza ariko umushinga wo gukiranukira Imana ugasenga nabonye udakoze isoni abayuda barasenze umwami Hamani akorwa n'isoni inkota zari kwica abayuda zica abanzi babo iyo usenga hari ibintu Imana ihindukirana mu masengesho iyo usenga Imana igukura mu ngobyi y'abantu ikakwihekera abantu baguheka nabi ariko Imana iyiguhetse iguheka neza abantu barakubwira ngo bagiye kugusengera bakajya kugusengera baguhirika bakagucurika ariko Imana iyo uri mu masengesho uri muvugana nayo ibyari bicuramye aho bagucurikiye Imana iragucurukura bakavuga ngo ntibizagenda Imana ikavuga ngo bizagenda kavuga ngo ntibizakunda Imana ikavuga ngo bizakunda bakakwanga ikakwemera bakagucika cakanzu bakakurumiga huhaho baka ayayayaya
bakakuvuga amagambo ikavuga ijambo. Imana idatetereza abayisunga ni intwari mu ntambara yitwa umwami w'abami. Yabwiye Mose ngo nduwo ndiwe nitwa Imana ishobora byose. Ngo numvishe kubabazwa k'ubwoko bwanjye bubabazwa n'uburetwa bakoreshwa na Farawo. Imana yibuka isezerano. Imana ijya yibuka iyo uyisenga neza iribuka yibuka iby'abantu bakuvuze ikibuka ko yavuganye nawe ngo izagukuraho amagambo y'abantu yibuka ukuntu abantu bagusebeje ikibuka ukuntu ikibuka ijambo yavuze ngo nzagusebura aho badusebereje niho Imana izaduseburira. Komera Imana amashyi dusenge. Ndashaka ko Yesu nabi wawe gusa umva ntahagere gusa ahubwo ahabe n'ujya ujya gukora ibyaha akubuze ibyaha n'ujya ujya kuvuga guzwa ibigambo ahabe ajya gushyiramo ijambo rye akubwire ngo ibyo ntibikwiye iyo ahari uratwita ukabyara neza ariko adahari uza amaze kugenda Mariya na Marita musaza wabo yapfuye uwo bita Lazaro amaze kugenda ba Mariya na Marita basigaye bavuga ati uyu muntu yapfuye tujye kumushyingura ariko iyahaba ntabwo babara iyari yemeye ko bamujyana kumushyingura kuko yasize ababwiye ijambo aravuga ngo ninjye gupfa no kuzuka 11 kane hari ijambo rivuga ngo iyo ndwara siyo kumwica ahubwo niyo kugira ngo imirimo y'Imana ntabwo ikibazo ufite ari cyo kukwica ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe ntabwo inzara ufite ari yo kukwica kandi nagira ngo nkubwire ngo aho abantu babona birangiriye niho Imana igombera kugira gute kubitangiriza bwira mugenzi ngo kumana agakiza k'umwimerere kumana Yesu wa mbere wahawe ntabwo iyi ndwara ari yo kukwica niyo kugira ngo imirimo y'Imana yerekane kuma mu gakiza kuma muri Yesu mugumemo neza nibe yarakwinjiyemo mutunge nka papa wawe mutunge nka mama wawe niwe uje kugukemurira ibibazo dusenge. Uwo njyana ikomezaho nawe ukundi ni Kristo rekamo arama nta mugisha uri mu gisi haleluya numura mutumuka ibya Yesu ntibishira aramaza ho namugisha nta mugisha uri mu gisi haleluya numura mutumuka ibya Yesu ntibishira arama ho nubwabisi sarabatu haleluya Yesu ni umaji bafite by'igihe gito aramaza shore mu byiza abagabo numura mutumuka ibya Yesu ntibishira arama ndabwiwe ngo umuntu urimo hano waba warafungiwe amasezerano ye biturutse mu bigeragezo yagiye
ahura nabyo cyangwa saxi ibyo bintu biba wigira ngo urarya ngo ufite ngo moto ngo uri n'umutayeri sha machine yapfu ariko imana ntigipfu umva umva amakofi yashiramo ibintu nje ubundi nubwo naba nafite nijana Yesu nizeye ni umumiliyoneri afite amadorari yankuye mu bushumba bw'inka ntizareka kuma umugisha ndashaka umuntu cyangwa se mureke twese dusenge tubwire Yesu tuti Yesu turakwinginze amuretse turakwinginze twari twaratakaje indangagaciro yagakiza ariko turakwinginze kugira ngo wongere uzi wacu agakiza kongere gatahe mu rugo rwawe nshaka umuntu watakaje indangagaciro zagakiza ngwino tugusubize muri Yesu Yesu atahi wawe umuntu wacikishije ishuri kavuga ngo ndaricikije reka nyende nibwo ndabona amahoro none wayabuze ngwino hano je nari narajegeye umuntu ziko yasubiye nyuma ngwino ntabwo gisenga ariko Imana ishaka kugarura gakiza muri wowe kugire ngo wongere usenge ngwino tugusengere n'ukuri sininze ndashoje mva numva navuge ubuse mushumba kubizi ko twasenganaga urabona urabona nsesengeye aha ntagakiza kari biramenyekana niba ukigafite niba ukigafite wiyicarire ariko niba uzi ko utakigafite Yesu arashaka kukagarura arashaka kugarura ikizi wawe umugabo wakakaki wari ivovose n'abantu barakwivovotera wino komereza mu mbaraga zawe data mu izina rya Yesu izina rifite imbaraga izina rya Yesu Kristo ribohora tsenge abagaragu n'abasha bawe tsenge abagabo n'ababyeyi tsenge abakobwa n'abahungu bakomereza mu gakiza ka bateremo intambwe zikomeye ubakomeze cyane ubaha imbaraga zidasanzwe baravuze ngo abasore b'imigenda bazagwa rwose ariko abategereza Uwiteka shitale boria do pen bazasubizwa imbaraga cya bazagenda be kunanirwa bazagurukisha amababa nk'ibisiga senge y'aba bantu bawe senge ubwoko bwawe gateraniye muri riteraniro ryo kuri iyi tariki uyu munsi wa kabiri haba bayobozi imbaraga buri muntu wese ufite icyo akora umuha imbaraga kandi agakiza gatahiwe ibyamugenzaga n'ibyamurwanyaga n'ibyamuteraga byose bihure n'imbaraga za Yesu byose bihite bihunga imbaraga n'ubutware no gukomera bibe muri iri torero kandi ibyo bagambiriye gukora bizajya bibabera byiza bacometse mu mavuta bacometse mu mwuka wera bacometse muri prize y'Imana bacometse mu cyerekezo gishya reka babone ibintu bishya bambikwa imbaraga bushya bagira amavuta mashya bagira amafaranga mashya bagira amadolari mashya bagira ibihe bishya bagira ubwenge bushya bagira impano nshya icyubahiro cyawe nikigaragare kandi ibintu byose byabatezaga mutiyari bihagarike icyarimwe mu izina rya Yesu Kristo tugukomeye amashyi tugushima kutsinze mu izina ryawe Yesu Kristo amen.